Ndenda kuhagera ariko ndabona inzira iteye ubwoba. Nukuri njye nifitiye ubwoba. Ubwoba bumereye nabi. I'm proud of you, my babe. You know? I'm proud of you. Niyo mpamvu nifuje kuzana nawe muri trip.
babe. nanjye ndakukunda cyane. Guys, kuva ryari se imbwa zishyamba zimoka kumana? Ibintu ntabwo bisanzwe kabisa. Ahubwo se inaha haba imbwebwe n'ibindi nkazo. Ntabwo bisanzwe. Nenzi ko ari ahantu hatuje. Ntugashake kuntera ubwoba wawe. Ngo abicanyi iki n'iki. Ase ubona nkangwa n'imirindi y'imbeba mana. Ngaho yohereze numve ntari bindabimenyereye. Mani ni Fabrice mani muramuyobewe se. Ngo yarari kumbwa ngo ibintu by'abicanyi n'iki. Arambwiye ngo araje anyoherereze record ntari bireka turindire twe. Ahubwo ndabona nayohereje reka tuyumve ntari. Mu yandi makuru tubafitiye nuko ahazwi nko mu gace kabera cyangwa aho bita mu cyabera hakomeze kuvuga ko haba hari umwicanyi uri kwica abantu, dore ko hamaze kubura abarenga 2 ndetse umwe muri bo babonye umurambo we. Ibyo bintu bikaba bikomeze gutera ubwoba abatuye muri ako gace, cyane ko ubu muri ako gace abantu bakomeje kuvuga ko batewe ubwoba n'amagambo basanze yanditse hafi y'umubiri baherutse gutora muri rimwe mu mashyamba yo muri ako gace. Ayo magambo akaba agira ati ndacyahari kandi muzishyura, kandi hari hananditse ngo Apocalypse is coming to you, bisobanuye ngo irimbuka rirabazi. Nyuma y'ibyo inzego z'umutekano zikomeje iperereza. ngo abicanyi asemani namwe mwabona mwizera bya bintu by'abicanyi reka wana abicanyi isiki ubwabona ari abagizi ba nabi mani ngo abicanyi wapi ntabicanyi. Sheri ngendo mba nifitiye ubwoba. Ubwo so uwo mwicanyi bavuga ni wasanga ari byo koko yica abantu. Ubwo se uragira ngo abantu bavuga ibitari ibyo, nge rwose ndumva nifitiye ubwoba uwo mwicanyi ari seriye. Sheri wigira ubwoba. Urabizi anaje natamvunira mu mavi. Kandi ibintu by'abicanyi isiki manje ibyo bintu mbizi muri filime. Hano se turi muri Texas man. Konzi kabicanyi baba Texas twageze muri Texas. Baba umva nabirenze man Sheri tuza nge niyo yaza
nahita mvunira mu mavura abizi. Ahubwo calm down, wikomereza ibyawe. Ire life one. Ahubwo be kambanze nje kwihagarika. ndabona njye nshobora no gusinzira kuri WhatsApp hakabundi urugo rurimo abantu cyangwa urugo hako ntabi urugo ni stress kavumbutse kavumbuka mu rubingo we hako yamabyi imbesire navuga ngo iby'urugo byose bishaka kunsaza Kame mabuja. nye doko gisaguza kwitabisha ibirenge ko kimeze ntumba haguruka kuri iyo ntebe haguruka se kwasukwa ngo ni nturu turutse mu rubingo ubundi uvumbutse hehe